covid naruha koko nzaba umugabo muri rugo mba umugore muri rugo ibintu byose ni ngewe yewe uriya mugabo aramvunishaga kabye nuko byuka aryamye akirirwa aryamye wabona nira nkuko barayibye aryamye ndabona imirimo yo muri rugo igiye kuzanyica pe ntabwo ibintu azabishobora rwose nazagwa mu mirimo Umugabo wese guma mu rugo ari arahari araryamye Wamugira ko mushaka se? Eh, uramushaka? Ariko nta gahindi ngo mbe gufata ngo mugihe. Kiri mu mbwirira. Yewe. Niko papa ko vi. Papa ko vi. Oya mubwire. Papa ko vi. Giye rwose. Akubugari buranoga kabisa. Uyu mugabo se. Nu uite să te tugani. Enda cori bilimo ya nu bunda endi mo hufasha. Ngeni bara anu kahiye tuije ende nu bundi nu vani chaka chineza na bwa amu. Oya guma mugo vangu gire sidio. Ako sanitai. Ubi mbagani za shiriri. Aho kwa bari kubiri da kandi mngaba na mumaze kuna ni. Ubi yamu chungiri yangu nu bunifu jaribi shiriri. Ariko se guma mugo. Ego. Ariki bila pufi rigo na mafumu koko. Ubi yangu kope uteri yangu wa iki. Ariki yangu koyo na tanzi kirego. Atanzu ikirego kwa mudugudi ko nakintu baransubiza ariko se ko nkubaze nk'abaturage tubereye hiki burandaje nje kwa mudugudu subire yo dore ina hari mu kwezi kwa gatatu namwira byiruka n'abagishize igihe kingane kiri none baho nawe hantu kwezi kugeze kugeze mu kwacu nje baramukora itabone kutereye mu matwi nakintu aransubiza turahura ngamubaza kambira ngi ibaza arabizi garaza bikemuye ko nategereje narahebye hubwo indi ba yabirenze bina byananje byaranyobeye uriri bijumba aho ngo byatetse imboga bikarisha muri ibazo rwose mugereho kurase ko yanyihoreye ko nakintu aransubiza ko ndaje ngeyo nari yamavuni none nakintu ari bumbwire ambwire nikomereze Oya na kibazo ngiye nari nchano nk'umuturanyi urumva eh ngo mbikwibutse rwose uje kwa mudugudu pe Oya ndaje nge yo ahantu wararenganye birumvika wa muntu asaba yoze mu mudugudu urabazi ndagenda kambira ngafite ibazo byinshi ndese ubwo nange nka buri kintu mu mudugudu wacu ariko ni umwana mwiza pe nze twamwishyiriyeho akibi byana no kubyuka birya niko Ngoma santai. Eh. Aga fuka mu ngakanje kare. Nase munzu nta karimo. Nta karimo ta. Gereyo nari nciye hano. Eh. Ngira ngo mbasuhuze mbibutsa n'icyo kikorwa cyane mu cyo kurenganwa. None se ko nta kintu ncurije ntegeze ngo ahantu kahiye. Oya nta kibazo. Nibyakambaye. Ubwo waba urabaza bo bana. Ubuse nubana ko babiriri aho. Nuko bikubita no ngenda kubyica. Reka ndebe neza munzu wenda wabona karimo. Niko se Siramomete ubugiye utare kuri ubugari nuko nomfashije kubusekura koko. Oya nta kibazo. Reka nje gusanga biwanje nange ndabiza hari hari umugabo bita ngo ngo nikandagira ukarabe. Ubuze nsanze yanteri yanteme ka gatoki. Oya ngera nkuko nitabone. Oya nta kibazo. Umu mu rugo we? Yego. Ari turahura mukanya. Mureka ajye kujya kiraje agenda ajye kiragije cyane undi yahaze. Dosha guta natunyize ngo ngende nishiye ngo agasinza. Ubijumba byo birahari ntugire kibase ngaka ariga nayo ntuba warebye neza ntureba eh ubu ya karanje na nase ugiye uko mboga zari zihiye wera kancatiri no mitama imiti ya matungo eh iyo utinze usanga bafunze umuntu abashonje wa muntu we kuko abikoreye oya nakibazo nase ubusimba nakozera
Ndakwiyamye kwicisha inka zanje inzara. Uri kumva? Narumye kwahira. Ugiye vuba vuba nawe amazi. Vuba vuba kandi. Kubyuka. Bimaze kunanira nasabira bikora. Mama sanitaye? Ye. Ubwo rero niko se papa kovye ko bakugira inama urabikora hiki. Ko mbona wicari. Oya abayo uramu uyashyamo metero. Nabonye agira umuntu inama nziza. Reka ubwo amaguruke nje kumureba. Yera nkuko nitaboneka fataga koni kanje ngende mu rero ruzingiye kuri nge nawe nitaboneka ufite ibibazo yo muri yo nimwe nimunandurura niko mama santa ye eh nakare kanjere yota oya gera akose none akagapfuka munwa ko mbona arakaba abasirimura eh ga naye mba nzikukurebera tuntu ni gutyo se oya bara neza upfuka mazuru numunwa eh eh sawa rero ubwo ubwo ngubwo niko Ego papa sanitaye. Ndanyura hara epo kwa murokore ndebe ko nakuzanira ya karitro kubushera. Giravade ari nyota imeze nabi rwose. Banguka turya nibi biryo dore byerabira. Sawa sawa. Ego. Umuyobozi nawe rwose ntabwo ajya yita ku bibazo by'abaturage. Ubusa ubu ngubu ureba igihe gishize cyo kwanjye yambwira nikomereza nyandikire urupapuro nikomereza reba nk'ubu ngubu aba umugore arenda kunyica inkoko narariye nani babajyaho nariye kandi ari abandi bantu bayiririye Gusishaga umuntu ko numva witonganya na bimeze bite Ndimo ndivugisha uzi cyane cyarangire akanica Yamaye nka data twataramye None se ariko agapfukamunwa nawe rwose Yerega guma mu rugo rero nagaro kukurangarana Nawe urabize abayobozi tuba dufite inshingano nyinshi ariko muri iyi minsi none ubwuje kukinyibutsa na minsi tatiri bushira inkoko yawe rwose tubatayishyuye ugusa byizere oya byizere rwose urayibona no kuvuga ngo nari narabyibagiye n'inshingano nyinshi ariko ubu guheru ngiye kubigendaho uyu munsi ejo ejo bundi nzaba nayikunze urahaneye Ni wowe kandagira ukara None se ubonye nicaye cyaho banye magaze ubwo cyumbonye meze niko nibyo nakoze Shaka gasoze mwana Eh ahubwo se umeze Ahiko gapfukama uzi ko ubwo ryi bwa ari ubwa kera ngo bite muri corona wabona ibyuta koko Gahunda bitaye none no bitoragwa Reka amagambo yawe buri gihe nayo gusubirikanya nabi uhaje uvuga neza undi bitwaye Ubwo se noneho mbona inda yaje wajya ngo wabisigaye noneho nanjye meze bo ariko uzi ko nakigira umugore araranuka ngo narayiriye oya humura ubwo kiriya gisambo kigomba kuva mu mudugudu
Ngewe nibike ngewe ndashaka uyu munsi unyemurira ikibazo. We urabibona ariko uno niho. Mbese no guhera hasi. Hasi do urabona. Ariko nyine ngakabaye cwende nikoga. Ubu se wakonje nyakabyizi uri mu murimo. Ntegiraga ngakavumbi katajyaho mwe. Mfite nsige mfite akazi karyoshye. Ah cyakoza kabisa mama kibaroma rako mwakuye. Umenye ibyagezweho ubu. Ubu ni nyama noneho nsigaye nzikora. Inyama. Ubona kwangwa bari sosi kivute ara hepfu. Uyu munsi gute ngo hayi minsi 3. Itatu yose se nayitegereje. Ejuza cyangwa reka mwereke. Ndeka duhamagara abaturage mu nama niho tuzabivugira. Ngo bahamagare rero. Nuko uvuga ngo ubwo gahunda igezweho niyo kubwira umuhwituzi. Ubwo mu nama yo kuwa kabiri inkoko yawe uzagenda uyitaha. Sha umva ni wowe numvise rwose wasigaye inanga ariko sibundi wowe. Awa kurenganya ni kwa kundi kwa wenyine. Ubu dukora isosi. Yazinga. Ariko ngako kabari kare guca ibintu ndi kumva. Ndakubwiye ngo ngoma mudogodo. Inama isa kwa kabiri. Kwa kabiri ni inama rwose. Ubwo urumva umugore atazanyiruka atazaba yanyirukanye. Genda ubimubwire ubimumenyeshe. Umubwire ko ariko umuyobozi kubwiye. Urumva ntabwo twategura inama y'igitaraganya. Ubwo nawe nimuhura umubwira rwose arenda kunyica sinyiryama umubwira ko kwa kabiri ari inama icyo kibazo kizaragikemura cyakora nyine nawe ngo uko ndi cyamamare nawe nageze iyonye nawe basigaye ubu ni wowe uri kuri top usubize ko kuva na kera urugo rwanjye rwihaye rwarihaye rwose ubu ntawundi ninjye mukire mu mudugudu ubu ngo ni wowe uruka inkoko z'abandi rwose. Nu am văzut. Nine warishyuye akore ikintu ureho ikintu iminsi y'umujura bibaza uba mu rugo rero ubwo ikibazo cyawe kitugejejeho ejo ni inama reka ngende mwandikire ejo azahagera rwose inkoko yawe uzayibona ubwo ndabyise reka nigendere uzayibona ikidakemuka akira nigendere ndabiza abayobozi musigaye murangara uzarindira uzakinyandikira nikomeze gihana ibikino. Narayirebye ndayireba nyihera hasi ku matako ndazamuka ku birokoroko numva amazi yuzuye akanwa amafaranga nari nyafite kuba nabishyura ahubwo ngira akabazo ndavuga ati se nyabahaye nibayemere urangije uterekanye koko urangije ndavuga ati nubundi wari yahora ariko reka nkubungutse na ake nama zawe urabizi ko nge rwose inama yanjye kumva no mu mudugudu abantu bari umwanda rurarwo nzarukemura gute sha simbizi hano umugabo yari umwanda rwose reka mbe kibuye umwanda inama yawe ni iyo kujyana kuri tuwarete ntayindi icyo mva namwe ni ikinyine kujya kubagira inama muri wowe umva gakeya wowe nkugira inama kandi uzasanga ibintu byaguyemo neza urumva Nyemerera rimwe gusa basi tugiye kugira gutya urumva uzansanga hariya aho nkorera tubigeme inama neza ikibazo nzawe nziza kikugiremo abantu bose baza babivuga baba bari hariya kandi banabigushinze babizi noneho nge nk'umuntu wari uhari nzabihakana ariko zikari we mugabo mukuru we uko kugura iyo sosi yawe yangaye amagana atanu zikari njyewe nyikorera nyine nawe abona nyine icupa amacupa ni ibya bosi nyine ntago njya mpfa kugeraho nyine nzako mbere nk'agacupa nayo gapfundiki n'agapfuna kakingoni ariko se gapfukamunwa kumva ngo nabaye umustare mu mudu ubu nsigaye ngenda agapfukamunwa nkambariya nyine nkambariya n'ingofero nayigize sibyo nkubwira se nyine cyangwa abantu batanyuzamo ijisho nyine nge kuko bose basigaye bagenda bansereza ngo narutse inkoko warayirutse umva uriya muntu w'umupfumu wabikoze ariko reka ngo ni umuhanga tu niyo byarangira nge nkayishyura uriya mugabo ni umugome yaranyishe aho kwishe ariko nyine nange niyo mpamvu nshaka kugira ngo tumuheze kandi mu buryo bwa nyabwo noneho ntuyamuhe niyo mpamvu nanjye nca kugira ngo tumuheze urumva amafaranga ube warariye inkoko kuko niyo yagusebeje mu mudugudu
ntawe yabwike nyine nyete yose mite tugenda twimire no munda ngo bi ubundi acure sebe uziko bajya bavuga koko ngo umusaza arasara akagwa ku ijambo yase kandi icyo mfa nawe ni kwamenyana kuva twamenyana aho wabereye imbura basi rekane igende aki noneho gahunda ubwo niyo Wagenda utake iyo sosi ndagutwa. Nyine genda byigeho sha ni wowe ubunshaka ntaga ari nge mushaka. Genda byigeho. Sha cyakoze reka nkubwire. Sha ntabwo nziba. Neko. Zajya nkora duke ariko ntubone mere neze. Ubu byatangiye ejo nanyenze aba nambaye inkweto nk'iyo sha n'ukuru mukira. Nyine nakuru. Saa 10 ndabona eh. Yewe indike nange ndi sosi. Sinza ngo nkubura ndabizura ibiraho ubutugira. Aya gere reka me huruma. Hari intebe z'amafi. Ushaka irya mbere uburyatsi. Ah. Aya ndari mushe ndari mushe Nyama noneho bose eba Eh sister bitesi Ariko gapfuka mu murambazi Eba buse ni wowe se Eh None surabona ndinde. Data we. Sigaye umeze neza do. Ocha. Urabona se meze neza gute? Ebana, umeze neza ebana wabaye icyuma neza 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 ko ntagari kimwe gihata nyine. Icyuma ni umwana mwiza nyine. Genda wikanze kare akabari kawari kugira ngo wageze. Kugira ngo nakabari gusa. Reba ibintu tsigaye ngo. Reba ariko. Ibi ngibi ntabwo mu rugo twabibuze. Nsuye ryari saho. Nsuye ryari saho. Ukorera imiti rwose. Nzagusura utagira iwanyu. Ni naho nkurira hariyo kuri karaka. Mva karaho ukorera ariko ntabwo ari iwanyu. Kuvundi wigize ibiki wagiye utuza tukabana neza. Wese urabona narigize ibiki. Ubu se urabona ameze nabira? Ntabwo ubuzima bwarahindutse. Agako. Utamera nabi se. Wanyiyunzeho urabona sentire dusige twambara. Bajya ngo karaka bari kawe byibuza ni na bar. Shatse wamfata neza ariko sha mwana. Ako we nakije. Ahubwo reka namwigiye dore n'ubwo no kubona. Mwana nu uragiye se koko? Nagiye. Neze. Nari bishatse uzo. Uzagiye no kumenya. Data we. Shatse uzongera duhure. Cyagikobwa cyaba muntu cyabaye cyiza